Ayesereka nkwifuriza igicamunsi cyiza rero igicamunsi cy'umugisha uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye nizere ko uramahoro kandi ukomeje kumererwa neza turi ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu turi ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2024 twongeye kuguha ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi mungemerere turebere hamwe amakuru agezweho muri aka kanya na makuru agiye kutwerekeza no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho tugiye kurebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa nyuma yuko umutwe wa M23 ukomeje gukora amaparasiyo menshi cyane agiye akomeye kugeza amagingo yangaya bakaba bakomeje kugenda banigarurira ibice byinshi bigiye bitandukanye nyuma yo guhandura za ndege cyangwa se iyo gushyira hasi za drone ubu noneho ibice byinshi bigiye bitandukanye ndetse bikaba bimaze kugenda binemezwa neza yuko Sake yamaze gufatwa tugiye kugaruka rero kuri operation Karundura yaje gukorwa mu rwego rwo kugira ngo uyu mutwe ubashe gufata uyu mujyi wa Sake nyuma yuko uyu mujyi waje gufatwa kuri siyasa ku buryo butangaje nyuma yuko uyu mujyi waje gufatwa tukaba tugaragaza cyangwa se tubona yuko nta n'imirwano ikomeye cyane yaje kugira iwubamo cyangwa se yawugaragayemo ikomeye cyane ahubwo kugeza amagingo ayangaya bikaba byanaduha ishusho y'uburyo n'umujyi wa Goma ushobora kuzafatwa nubundi nyuma y'uko umutwe wa M23 nawo usa naho watangiye kuwukorera ibyo wari umaze iminsi ukorera nubundi hano muri Sake iyi ni imwe muri centre cyangwa se umujyi wa Sake ukomeye cyane navuga yuko ari umwe mu mijyi ari umujyi wa kabiri ukomeye cyane mu mijyi iri hano muri intara ya Kivu y'Amajyaruguru mbere y'umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse kugeza amagingo yangaya abatari bakeya bakaba bashimangira yuko nubundi M23 ngo yabashyizemo ubuhanga bwinshi n'ubwenge bwinshi mu bigendanye no gufata uyu mujyi wa Sake. Ni umujyi wari usanzwe urimo ibirindiro bikomeye cyane n'ubundi by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi uyu mujyi ubwawo ukaba nubundi wari urimo abasirikare benshi cyane bagiye batandukanye ariko M23 ikaba yabakubise ikaba yaje kugenda nubundi ibarahiraho twinikaga reka tugaruka rero kuri operation Karundura yaje kugenda ikorwa mu rwego rwo kugira ngo uyu mutwe ubashe kwigarurira uyu mujyi wa Sake driko binavugwa yuko ingabo zamaze guhunga zari zisanzwe ziwurimo nyuma iyo koswa igitutu n'umutwe wa M23 ndetse kugeza amagingo ayangaya hakaba hari andi makuru agaragaza n'ubundi duce twinshi twamaje kugenda twigarurirwa n'umutwe wa M23 ikaze mu kiganiro cy'uyu mwanya cyangwa se cy'umuntu aya masaha nitwa Emile Kanamugire ndi kumwe na mugenzi wanjye hano muri studio bwana Clovis wongeye kwirirwa aniriwe neza niriwe neza murumva ko dufite imyuka dufite akanyamuneza cyane ibintu bimeze neza hano tuherereye kandi n'amakuru aturuka hakurya nuko ibintu bikomeje kugenda Yego mukanya twari mu kiganiro n'ubundi tugaruka kuri operation ikomeye cyane n'ubundi y'uburyo uyu mutwe wa M23 waje kugenda wigarura cyangwa se wabashije gufata by'umwihariko uyu mujyi twavuga ko ari umwe mu mijyi ikomeye cyane njyewe ndimo no kugenda navuga yuko ari umwe mu mijyi rwose navuga ko ari umujyi uza ku mwanya wa kabiri mu mijyi navuga ikomeye cyane muri intara ya Kivu y'Amajyaruguru akaba ari umujyi wa Sake uyu mujyi twavuga ko wari umaze igihe n'undi ufitwe ufite hariho umugambi w'uko ugomba gufatwa cyangwa se hariho gahunda y'uko bagomba kuwufata ariko kugeza amagingo yangaya ibyo mujyi bikaba byaje gusobanuka nyuma y'uko n'ubundi M23 yirinze kuba yajya n'ubundi gukora ibishoboka byose kugira ngo n'ubundi ibashe kujya gutera uno mujyi nyuma y'uko n'ubundi birindaga y'uko hari abaturage bashobora kuburira ubuzima muri iyo mirwano uyu munsi rero navuga ko ryavuzwe ryongeye gutaha bwana Clovis hari n'andi makuru menshi tugiye kugaruka muri iki kiganiro amakuru yo ni menshi cyane amakuru ni menshi cyane no mu Burundi ibintu byongeye gukara ngo batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo baragenda boherezwaho abantu bitwaje intwaro kugira ngo babice ibi ni ibiki abaturage barimo barashinja CNDD-FDD kuba ariyo ibyishye inyuma kandi umujyi wa Sake nawo ngo benshi bari bawuturiye nyuma y'imirwano yari birimo bahunze ndetse abasirikare ba Kongo bo n'abambari bayo bagiye kera cyane bari kure cyane bahunze kuko ibintu bikomeye gusa M23 irahumuriza abaturage ko bagomba kugaruka muri uyu mujyi ko amahoro arimo arahinda
Yego umunyemerere rero tugaruke kuri ya operation Karundura yaje kwifashishwa mu rwego rwo kugira ngo uyu mutwe ubashe kwigarurira ibi bice byose bijye bitandukanye. Reka rero nsoza badukurikira byo mwareko baherere hano mu Rwanda mu bice bijye bitandukanye twizere ko muri amahoro kandi mumeze neza cyane. Abadukurikira muri mu bindi bice bijye bitandukanye byo mwareko hano ku mugabane wa Afrika, ku mugabane w'u Burayi, Asia, Australia, America ndetse n'ahandi hose muherereye n'ubundi reka tubabwire ngo mukomeze kumererwa neza kandi amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe. Reka nkubwire ngo nyaboneka niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone kuri YouTube channel yacu ubikore nonaha cyangwa se nubundi ukare kuri iryo jambo ry'umutuku ryanditse ngo subscribe cyangwa se sabone nubundi ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu kandi like utange igitekerezo by'umwihariko niba ushaka no kwinjira muri groupe yacu biroroshye nyuraho muri description wasanga link joining cyangwa se ukandeho ubundi kugira ngo bibashe kuzajya bikorohera kubona amakuru n'ibiganiro byacu muri byo bworoshye. Reka nkubwire ngo wowe utameze neza, wowe gahunda zawe zitifashe neza, uri mu bihe bitoroshye, uruhijwe n'umubiri, reka nkubwire ngo komera kandi wihangane uyu munsi niba bitameze neza. Ejo birahinduka bikagenda neza cyane. Reka tugwikaze rero ahwirereye hose by'umwihariko tunahere kuri aya makuru akomeje kugenda agaragara aho nubundi uyu mutwe wayi mu 2023 twavuga ko uyu munsi wongeye gukora operation ikomeye cyane bwana Clovis. Iyi operation ni operation yarayiba muri rijoro kugeza muri aya masaha n'ubutuvugana yaje gusa nishyirwa akadomo mu masaha yo mu gitondo ubwo kiba wigaruriraga ati binge byatangiye gute nta nubwo ari bo babaye gashoza ntambara ahubwo leta ya Kongo nyuma y'igitutu cyinshi cyane bari gushyirwaho n'abatavuga rumwe n'abantu ndetse n'abaturage bari kotse igitutu babagira ko babaye ibigwari bashatse kwinyara mu isunzu niko nabivuga ngo bategura ibitero simusiga ku birindiro by'umutwe wa M23 noneho bagezeyo bagira ngo buryango barabatunga ngo yabaje ari nijoro ngo baraje bahite babica cyangwa se bongereye kwigarurira uduce bari barafashe ariko ibyababayeho sinzi ko bazanatinyuka no kubibarira abana babo baje gukubitwa bakubitwa inshuro barirukanka barahunga abaturage bababonye birukanka bakirana babura ibibaye abasirikare banyanyagiye baze kubona abasirikare bati intwaro bakirukanka aye uca ku muturage uri muri ruka riruka byabaye nk'ibintu bisekeje ariko ku rundi ruhande nyine byari bikomeye cyane buriya byari byabakomeranye ko byasize uduce turenga dutanu harimo n'umujyi wa Sake yewe n'agace gakomeye cyane cyangwa se ibirindiro bikomeye bya Mudimba nimba harya ni Mudimba hariya ahantu ngo harakomeye cyane ku bijyanye n'imirwanire baje kwigarurira rero ibaze ko Kongo noneho ubu iri kubarizwa kure cyane mu birometero bya Sake yewe umujyi wa Goma nawo ngo uraraye ntukeye baraza kuwushyira mu maboko yabo gusa icyo twakishimira nuko nta baturage baguye muri iyi mirwano baje kurwana kinyamwuga abahungu b'intare za Sarambwe nkuko bajya babivuga ko bari buze kubyitwaramo kinyamwuga. Yes wari witangiye neza rwose uvuga uti ni imirwano yatangiye mu mugoroba cyangwa se muri iri joro ryaje gutya ry'uyu munsi. Navuga yuko ari ya mvugo y'umunyarwanda yavuze ati uwarose nabi burinda bucya, nyuma yuko aba bagabo cyangwa se ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwose muri iri joro ryaje gutakaza icyo nakwita nk'imbaraga cyangwa se moteri bari bafite, nyuma yuko indege yabo ya drone bari bamaze kugenda bayirasa ku buryo bukomeye cyane bakayishwanyaguza. Ndavuga ko intare za Sarambwe nizo zayihinduye uburere na hagati aho ingabo za Tanzania zikaza kugotwa ku buryo bukomeye cyane ndetse abarundi nabo bakaza gukubitwa bakongera bagakubitwa ku buryo buteye ubwoba. Navuga yuko kugeza amagingo ya ngaya n'ubundi basa n'ababyutse biyahura bavuga bati reka turebe ko hari ikintu twahindura, reka turebe ko hari ikintu twakora, reka turebe yuko n'ubundi hari ikintu dushobora kuba twahindura muri rusange mu rwego rwo kugira ngo tubashe
kuba twanafungura amayira kubera yuko ngira ngo abantu barabizi bagiye badukurikira niye mu Ventura kugeza sahizi yamaze gusana ifungira amazi n'umuriro ihuriro ry'ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko imihanda yose ifunzwe ngenge mvuga ni ibintu mu Ventura iri gukora cyangwa se iri kugenda ikorera aba basirikare basanzwe bahanganye nabo ni nk'ibintu ingabo za Israel zakoreye muri ntambara bikitangira kurwana ibintu bano basirikare bo muri Israel batangiye gukorera no ndi umutwe wa Hamas baragiye bararimbura wenda Israheli yo hantu bitandukaniye nuko yicaga ahantu hose kagaba ibitero mu bitaro mu mashuri hose ikagenda irimbura bitandukanye na Juventus ariko kubigendanye no gutsinda niko byabaga bimeze ndetse kugeza amagingo aya ngaya nyuma yuko mu gitondo bwakeye urumva bavuga bati twaraye dutsinzwe ariko reka tubyuke binagendanye n'amategeko babahawe kuko uwitwa Fregis Tshisekedi Tshilombo yari yakoze ibishoboka byose yari yakoze iyo bwabaga yari yakoze nubundi iyo bwabaga mu rwego rwo kugira ngo nubundi abashe kongerera imbaraga cyangwa se motivation y'abasirikare by'umwihariko hari inama zari zimaze iminsi ziba zibanda ku buryo nubundi bagomba kurinda umujyi wa Goma n'uyu mujyi wa Sake mu minsi yashize ni navugaga ni ku bantu batekereza ko mu Ventura ishaka gufata uyu mugi ntabwo ari gufa kuyufata iyi ni imwe mu miji ikomeye cyane iza mu miji ya nimiho ya mbere ituwe ndetse inafatika hano muri intara ya Kivu y'Amajyaruguru uyu mugi wa Sake ndetse n'uyu mugi wagomba gufatwa nk'umurwa mukuru intara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse hakiyongeraho by'umwihariko umugi wa Bukavu naho harimo n'ikibuga cy'indege akari nawo murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo ibi ni byo bice by'i genzi ubundi mu Ventura bivugwa ko yafite target yo gufata ariko kugeza amagingo aya ngaya n'ubundi nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda abyemeza n'ubundi byaje kurangira uyu mugi bawufashe ariko mu kufata n'ubundi izi ngabo ngo nizo zari zatangiye kugaba ibitero mu gitondo cya karekare bavuga bati nta kuntu president yaba yadushishikarize ko agiye kudufasha nyuma yuko aba basirikare ngo bari bemerewe ibigendanye n'ubundi no kongererwa gashaka amafaranga ndetse hari n'amakuru yavugaga yuko rwose ngo hari bamwe mu basirikare bakuru babarekeje hano hariya i Beijing mu gihugu cy'Ubushinwa mu rwego rwo kugira ngo bagiye kuvugana na bamwe mu bayobozi b'igisirikare cy'Ubushinwa cyangwa se bamwe mu basanzwe bagurisha intwaro kuko kino gihugu cy'Ubushinwa kino gihugu cy'Ubushinwa ni kimwe mu bihugu buriya bizwiho kugira ibikoresho byinshi bya gisirikare kuko hari ibihugu byinshi naje bundi murabyibuka witwa General Mubaraka Muganga nawe yabaye general n'agakiri retona General Mubaraka Muganga yari ari hano mu bice bijye bitandukanye hano muri Pakistan yaje gusura inzu cyangwa se ahantu hatunganyizwa cyangwa se haba hari ibikorwa bijye bitandukanye by'umwihariko byifashishwa cyangwa se ahatunganyirizwa ibyifashishwa byoherezwa hehe mu mahanga sibyo ibyifashishwa byoherezwa mu mahanga kugeza amagingo yanga ya rero igihugu cy'Ubushinwa nacyo kiri mu bihugu nacyo kiri mu bihugu bikomeye cyane navuga ko bifite uburyo byohereza mu mahanga cyane cyane nk'imyenda mubona ya gisirikare iyi myenda ya gisirikare ibihugu byinshi bitumiza cyangwa se biyigurira hariya mu gihugu cy'Ubushinwa so kugeza amagingo yanga biravugwa yuko rero nyuma yo kugura yuzira drone zanabahenza ariko zikaba zikomeje kugenda zipfa ubusa kuko eshatu baguze zatwaye miliyari eshatu z'amadolari ya Amerika na amafaranga menshi cyane menshi mu manyarwanda na amafaranga menshi mu gihe iki gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo gifite abaturage babayeho nabi gifite ubukene buteye ubwoba kuko kugeza amagingo yangaya nari ndi ondeba mu Rwanda amaze kugera nk'ibihumbi ibirenga ijana na mirongo usibye ko navuga ko Rwanda ari kimwe mu bihugu n'ubundi bisanzwe byita ku mpunzi bigendanye n'uko impunzi nazo zose zifite amategeko mpuzamahanga zigenga kugeza ugomba kwitabwaho ariko kandi zikagira n'inkunga zigenerwa n'ubwo inshuro nyinshi usanga nyine iyo nkunga itazigeye cyangwa se ngize yuzuye ariko iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni kimwe mu bihugu n'ubundi byakabaye bimeze neza ariko nanone ni nacyo gihugu cyiza mu bihugu bikennye cyane so amafaranga yabo yose rero bamaze kugenda bayashora muri iyi ntambara ndetse bikaba binavugwa yuko nyine ubundi baje gukubitwa n'ubundi mu gihe abandi bayobozi babaye mu nzira bajya kuganira n'ubuyobozi bwa hano mu Beijing mu gihugu cy'Ubushinwa kwa Xi Jinping perezida w'Ubushinwa ibihugu by'amahanga impamvu bitagaragaza n'uruhare rwacu cyangwa ibibogamiye
cy'Ubushinwa cyo kugura intwaro bita numva ko ariyo mpamvu batajya bashaka kugira icyo bakora kuri muri izi ntambara za Congo kuko babona ko ibijyanye n'intwaro kugura intwaro cyangwa bihagara kuko nimba Congo byibura ibi ndakeka ko bishobora no kubiza ku mwanya wa mbere muri uku bigura intwaro nyinshi pe ku bigura intwaro ariko zose bikarangira nta mutekano zifasha kugira ngo ugaruke muri kiriya gihugu urabajya bavuga ngo iyo ushaka amahoro ngo utegure intambara aho wasanga ari ryo tegeko Tshiseke ndagenderaho ariko yirengagije ko ari umusiviri kuko kugura intwaro utazi kuzikoresha nta kamaro bimaze niba abajenerali ibihugu byinshi ibintu byo muri aka karere no muri Afurika biyobowe n'abasirikare we rero ashaka kugendera muri uwo mujyo w'abasirikare kandi ari umusiviri agatumiza ibitwaro byinshi bidafite icyo bimaze nyamara yakabanje agashyira imbere ubumwe n'ubwiyunge agaca ibintu by'amoko yakaba yakora nk'urugendo shuri hano mu Rwanda akareba ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge akareba ukuntu twirinda washyize imbere gahunda ya Ndi Umunyarwanda biriya bintu by'amoko muri Congo biramutse bicitse yeka ko n'izi ntambara zasa n'izigabanuka usanga buri bwoko bufite umutwe w'inyeshyamba buri bwoko bufite umutwe w'inyeshyamba ubwo rero Congo mu gihe cyose itarashyira imbere ubumwe n'ubwiyunge ibiganiro kwishyira hamwe ntabwo izigera ihagarika intambara bazakomeza nyine ibyo bihugu bikomeye bizi gukora ibintu bitwaro bisaruremo amafaranga niko bizakomeza kugenda rero bikaba bivugwa yuko Fayez Tshisekedi nawe yari yihagurukiye kugira ngo ashyire imbaraga ndetse bikaba bivugwa yuko bamwe mu basirikare bakuru ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo bari mu basirikare n'ubundi bari barimo kugenda botswa igitutu mu rwego rwo kugira ngo babashe kurebera hamwe niba harashyizweho mu bikorwa gahunda zari zimaze iminsi cyangwa se zari zimaze iminsi zipangwa cyangwa se inama zari zimaze iminsi zikorwa n'ubundi nyuma y'uko bari bamaze gufata gahunda y'uburyo bagomba kurebera hamwe uko bagomba gutangira cyangwa se uko bagomba gutangira gushyira mu bikorwa mu kugaba ibice bishya ku mutwe wa 2023 niyo Mouvementura kugeza magingo aya ngaya rero ikomeje noneho gahunda yayo ariko kandi umuntu yavuga ati se ubundi byagenze bite kugira ngo uyu mutwe wa 2023 ufate isake cyangwa se umujyi wa Sake ndabyibuka neza wenda nsubiye inyuma kuri operasiyo yo gufata uyu mujyi ibintu muri kubona kuri uyu mujyi wa Goma ni nabyo banavuga yuko bizabaye cyangwa se ni nabyo bintu navuga ko bizabaye hano kuri uyu mujyi wa Sake kuko n'ubundi ndabyibuka neza M23 yatangiye batangiriye kwanteri za mushaki nyuma yo kuva za Mweso nyuma yo kuva yitwa za Kibarizo nyuma yo kuva za Kicanga ahitwa ku Makawa no mu bindi bice byinshi cyane bigiye bitandukanye ndabyibuka abarundi benshi bari bafite ibiringiro bikomeye cyane aho mu bice bigiye bitandukanye bisa hano ku mushaki kwanteri za mushaki ahantu hari umusozi nawe uriho ibirindiro byiza cyane ku buryo usanga bari ibirindiro by'ingenzi iki gihe M23 yagiye bakubita inshuro irangije igufatira ahangaha kuri uyu musozi wa Mushaki iza no gufata santire ya Mushaki ndetse nyuma yaho gatoya abasirikare batangiye kugenda bagira ubwoba nyuma y'uko ubundi Isake isa naho yegeranye n'agace kitwa Rubaya niba bavuga Rubaya rero usumbe ko ari ahantu hari isoko ry'amabuye y'agaciro ni hamwe mu hantu urabura uyu ikibayo ujya ubona Kiseke ndi burya akunda abawazarendo cyane niho hantu yafasha abazarendo kuko buriya abawazarendo abizera life direct abizera kurenza uko yizera yifahindisi kuko no mu gihe cy'amatora Kiseke ndi yarindwaga n'abasirikare b'igihugu yaragiye gufatira abawazarendo aragenda bashyira mu kigega cy'amabuye urumva niyo mpamvu tujya twumva abawazarendo imwe yasezeye urumva ariko iyindi tukumva ngo wazarendo iri no mu Rwanda urumva iki gihe M23 yaragiye isiko isa naho izenguruka ibi bice byose isa naho izenguruka uyu mujyi wa Sake ariko byari byoroshye kuba yanawugabamo ibitero ndabyibuka ko ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo basabwe n'ubundi gukora ibishoboka byose ndetse basabwe gukomeza gufatanya mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi hataza kugira umuntu noneho baza guca muri umwe cyangwa iki gihe ndabyibuka nta n'umusirikare n'umwe
umwanya wabaga wemerewe gusohoka by'umwihariko no muri ibi muri iki kigo cya gisirikare cya Sake kuko harimo ikigo cya gisirikare nayo mpamvu n'abasirikare ba Tanzania ejo bundi baje bahita boherezwa hehe bahita boherezwa no Isake urumva M23 rero yarebye isanganya n'abaturage muri uyu mujyi kuko umujyi munini umujyi wa kabiri kuri bo irangije isanga ntabwo yaje gukora ikosa ryo kugaba imitero iravuga iti uko byagenda kose ndaza kuhazenguruka ndabyibuka rwose baravuze bati iriya Sake bazayivanamo tutanarashe ariko kandi si uko batazi kurasa ahubwo n'uburyo bwo kugira ngo hatagira n'ubundi umuturage uhura n'ikibazo urumva iki gihe barayizengurutse rero mu gitondo reka bya bintu umuntu yavuze ati manika gati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka nibyo byaje kuba kuri izi ngabo za Republika Demokarasi ya Kongo baba Tanzania bati reka tuze tubereke ubu Tanzania ubwato bwayo bwagose urabizi ko inzira nyinshi zaye zisigaye ni inzira y'amazi inzira y'amazi mu kivu ubu ubwato bwagoswe urumva ndaje mwereka abantu ubwato bwa Tanzania bumaze iminsi bucicikana kubona bakoresha wenda Twitter barabizi cyangwa se baranabubonye hakiyongera none abarundi twajya tubanga abarundi bapfuye nk'udushwirire ayo dushwirire twapfuye dute ubudushwirire iyo nkuru tuzaba bayitubwira abakunzi bacu ariko Tanzania nayo ishobora kuza gukurikira mu bantu bari bupfe oya Tanzania Tanzania niyo nimero ya mbere Tanzania n'abarundi nibo bantu bari kuza imbere hanyuma rero kugeza ubu ngubu M23 ibintu muri kubona hano muri uyu mujyi wa Goma asoko n'umundi M23 ndabiza abantu benshi bajya batubwira bati nifate Goma nifate Goma nifate Goma suko idafite ubushobozi idafite intwaro idafite iki cyo gufata uyu mujyi wa Goma ahubwo ikintu gihari ni iki ikintu gihari uyu mujyi wa Goma utuyemo n'abaturage benshi hafi miliyoni ebyiri njye mbivuga uyu mujyi ari ibihugu byinshi uruta Yes hano hakoreramo ibigo byinshi bigiye bitandukanye harimo inganda nyinshi zitunganya umusaruro ukomoka ku mbaho umusaruro ukomoka ku mabuye y'agaciro ibicuruzwa n'ibiki byose harimo inganda harimo harimo ama company menshi y'abanyamahanga urumva harimo ama banki menshi akoreramo urumva niyo mpamvu rero bijyananye na M23 bari umuntu wigeze kuba ati buraya M23 mu myitozo ihabwa n'imyitozo yifasha kurwana mu mijyi uko mu mijyi mu kurwana mu mujyi na kuntu wambwira ngo ufashe umujyi wa Sake nta muturage upfuye ibingibi bari imyitozo ikomeye cyane yes yes ari nka ntuziramutse ibikoze Kongo ari ifite uyu mujyi ikaza kwiha ibyo kurwanira mu mujyi nka buranye ne nkuko uraye zino ngabo zisa naho arizo ziba zifite umujyi mu maboko yayo ari FARDC yarimbagura abaturage nta n'umwe warurokoka ariko tubonaho M23 irwanye ntabwo tujya twumva abaturage binuba cyangwa bavuga ko bateweho ibisasu na M23 Yes nagira ngo mbwire abantu rero uburyo bari kubona uyu mujyi wa Goma uri kugenda uzengurukwa icyakora nanone hano habamo technique nyinshi habamo amayeri menshi bigendanye no kuba n'ubundi ntekereza ko umugambi cyangwa se imigambi baba bakoresheje cyangwa se siyasi baba cyangwa strategique baba bakoresheje mu rwego rwo kugira ngo bafate uyu mujyi ntabwo ari zongera gufatisha kuri uyu mujyi wa Goma kuko wenda ifaide siba yavuze iti buri yavuze iti ngo turababonye wenda ntabwo ariko buriya nabo bafite ayandi mayeri menshi kugeza ubu icyo twabwira abantu nuko kugeza amagingo aya ngaya uyu mujyi wa Sake nuko uyu mujyi wa Sake wamaze kugenda ufatwa bidasubirwaho nk'uko amakuru yakomeje kugenda atugera abivuga kugeza amagingo aya ngaya nyuma y'imirwano yaje kuramuka hafi y'uyu mujyi kuva mu rukerera rwo kuri wa gatatu tariki ya karindwi n'abantu mwe habaye urugamba n'urundi kumva mu ijoro rimwe bafata uduce turimo za nturo ya mbere ya kabiri ugafata utundi duce za Marehe ugafata umujyi wa Sake ni ibintu biba bitoroshye mwa bantu mwe bano bahungu bakoze akazi gakomeye cyane abasivili sinzi ko tujya twumva urwego rw'ibi bintu
gupfa kufata umugi ni ikintu gikomeye mw'abantu mwe. Nkanjye wageze Congo, murumva ngo ni umugi ngo sake ngo ngibiki, ariko ushobora kujya kugereranya ubuso bwayo ugasanga uri kujya kungana hafi n'u Rwanda. Ko murabizi Congo ni igihugu kinini cyane. Congo ni igihugu kinini gikubye hafi u Rwanda inshuro 80 na zingahe. Urumva noneho umugi umwe ubujya kungana n'iki n'u Rwanda. Mwibaze noneho kuwufata ukarenza ukanafata n'utundi duce tuyegereye, ubwo ni ugushyiraho umwitangirizwa twawufashe ariko n'uduce tuwugose natwo turadufata kugira ngo noneho itazabona iheri nasi inashaka kuza kuyigarurira Congo cya FARDC. Yes, urumva rero ko bitoroshye ndetse ka gace rwose kitwa Madimba. Hari hasa aha naho hari ibirindiro bikomeye cyane ariko bamaze kugenda babyigarurira. So kugeza ubu rero ni zo update dufite, wenda turaza kuvugisha mugenzi wacu Edi amukanye twariye tumuhamagara tukumva nago ari kuboneka neza ku murongo wa telefone, ariko turaza gukomeza kugenda tugerageza kugira ngo tumuvugishe tumubaze se abaturage bari batuye muri ibi bice, kuko wenda nubwo yumvuye tura tuzikora abanyamahoro baba bashaka amahoro ariko abaturage ubwabo ntabwo bashobora gutuza ku rwego bari, ntabwo bashobora kunanirwa guhunga kugira ngo wumve M23 urwego iriho rwo gutanga amahoro cyangwa se rwo kubaha ikiremwa muntu. Banyarukire kuri bwiza.com basome inkuru M23 imaze gusohora. Urumva ivuze ko leta ya Congo cyane ingabo zayo n'abambari bayo nibemera gusubira inyuma mu bwumvikane bakemera kumvikana nayo, ntago bari buze gufata uyu mujyi wa Goma mu gihe cyose iri bwubaha ibyo bari buyitegeke, ntago bari bufate uyu mujyi wa Goma. Ubwo ni muri rwa ruhande rwo kugira ngo bareke hataza kubinambara, kuko uyu mujyi wa Goma umaze kutubwira kutuwe cyane, hakaba habamo gupfa kw'abaturage. Ubwo rero banyarukire ku kinyamakuru cyitwa bwiza.com, ibindi babisome turagaruka tubibabwiraho tunababwira ibijyanye n'iyi nkuru zindi ziri kuvugwa ara muri Congo. Mugenzi wacu Edi araza kuba biturambura. Yes, reka tunashimira abakunzi bacu rero aho baherereye hose.